uyu munsi ni kwa kangahe nsubire cyumweru hari iki turajya Nyamata nta kindi kintu ubu kiri kuri uyu munsi ntacyo nibuka rwose ariko si nkanjye kuko naherekeje abandi kubaka njye mbona naraherekeje abandi kubaka uyu munsi ubu tumaranye imyaka 12 uyu munsi ni anniversary nibyo se koko sorry ntabwo nabyibutse nta nakarabo ururabo gusa nguru naruzanye ndiziriya dore uko babaye mwababonye uko babaye aprofise ku rurabo rwa cyacu ariko hari umuha rwose nguru naruzanye ntarutwara ariko none se urumari ko ndugusabye kuko ndugusabye ariko nawe urabizi urabyumva ntabwo ushobora kwibwiriza ni ngombwa kugira ngo mbone ikintu kuko ndagisabye erega mba nibagiwe kutibagirwa umupira ibi bintu mujya mubibona ahantu hari aho mubizi hari ahantu mubizi kubera igihe gitoya umugore ugomba gusobanukirwa iki umugabo wawe iyo usenze ko ibintu bya anniversaire atabizi urakominika babigenza bate rero ku cyumweru hataragera kuri anniversaire tangira ku wa mbere shari ku cyumweru ni anniversaire yanjye ndabeshya yes umugabo w'abandi ararengana ntabyo azi kandi nawe urabizi wimutega iminsi umutwe w'inyigisho ni indangagaciro z'urugo Imana yishimira z'urugo Imana yishimira harimo urugo harimo no kwishimirwa haleluya ni ukuvuga ngo ese izo ndangagaciro zikorerwa ni mu rugo haleluya muri izo ndangagaciro harimo iya mbere yo kubaha Imana noneho ukabasha kubaha no mu bantu haleluya turebye mu Baefeso Efeso 5:28 haravuga ngo uko niko abagabo bakwiriye gukunda abagore babo n'imibiri yabo ukunda umugore we aba yikunda haleluya uwubaha umugore we aba yiyubashye uwiyandaritse aba yandaritse umugore we siko bimeze se ni ukuvuga ngo habaho kuvuga ngo ukunze umugore we aba yikunze tukongera tugasubira kuvuga ngo uwiyanze aba yanze umugore we uwiyandaritse aba yandaritse umugore we ugiye agasinda ariyandaritse umugore we azatambuka avuga ngo dore umugore wa mugabo haleluya bavuga ngo mu rugo rwabo dore abantu bo muri rwa rugo icyo gihe indangagaciro za gikristo ziba zatakaye haleluya icyo gihe usibye Imana yonyine ishobora gutabara kandi Kristo Yesu nicyo cyamuzanye kugira ngo ingo zibashe kugira ubuzima ndetse bwinshi nakongera ngasoma hano muri Matayo 6:3 haravuga ngo ahubwo mubanze mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo nibwo ibyo byose muzabyongererwa haleluya nimumara kubona ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo mu rugo rwanyu indangagaciro zawe zaje kuko indangagaciro ya mbere nzima no gutunga Kristo haleluya amen nukuri ijambo mwaduhaye ni ijambo ryiza ijambo rigaragaza neza uko dukwiye kugira indangagaciro zishobora gushimisha Imana uvuga ngo twebwe tubitekereza pastor amaze kuduha ino nsanganyamatsiko twaravuze ngo ni gute Imana ishobora kunezerwa umuryango utanezerewe Imana yanezerwa ite mu gihe urugo rutanezerewe
kandi mu by'ukuri urugo rushushanya ishusho ya Yesu n'itorero ishushanya urugo. Gutekereza kwa Yesu n'umugeni wa Kristo bishushanya urugo. Urugo ni ikintu Imana yaremye gikomeye, kitari ikintu kijenjetse. Ni ukuvuga ngo ni ikintu, ni ahantu Imana yatunganije. Iyo usubiye mu itangiriro bavuga ngo mu mafi ya munsi yajyaga iza ngo ikabana nabo, ikabavugisha, ikabaganiriza, ikababaza ngo mbese abo muri uru rugo mwaba mwiriwe? Bagasubiza ngo twiriwe. Ibyo nabahaye byose murimo kubyitaho, murimo kubikora neza, mwororoke, mugwire, mumere neza, mugire amahoro nk'uko umubyeyi mwiza yabigirira abana. Ariko hano mu isi bimaze gusa n'ibigize akavuyo byangiritse. Murabizi ko iyo Imana yagize umugambi muremure wo gushaka kubigarura, bica kwa Nowa, bica kwa Aburahamu, bica ahantu hose kugeza ubwo Yesu aziye ari we Adamu wa kabiri. Ariko amaze kuza arabicungura. Noneho Imana y'ubwayo itanga icyizere, noneho ntabwo nje gucungura ubugingo gusa, ahubwo nje no gucungura aba babiri, aba bacumuye, umugabo n'umugore, mbahindure aho nzajya nza nanone nkabasura, nkabasuhuza, nkabavugisha. Bizakorwa bite? Nuko aba bantu baba bafite Yesu nk'umwami n'umukiza muri bo, noneho agasenya za ndangagaciro zo gushukwa no kwangizwa no kwitana ba mwana, bya bindi byabayeho ku gihe cya Adamu na Eva. Noneho ncungure umugabo n'umugore, nareba umugabo we abona ishusho y'Imana, nabona umugabo we abona ishusho y'Imana. Noneho nze mpure muri bo. Igihe nzaza nje gutwara itorero, nzatwara umugore n'umugabo bameze batyo. Hanyuma si umugabo n'umugore nzaza ntatwara bameze batyo, bo bazaba barakoze iki? Bazaba bafite abana, bazaba bafite amatungo, bazaba bafite akazi, bazaba barabikoresheje bate? Bazaba barabibanyemo bate? Indangagaciro za Kristo ntabwo yigeze yifuza ko tuzikora mu kirere ahantu mu rugo. Uyu munsi nicyo cyatuzanye kugira ngo tubabwire ngo izi ndangagaciro ko ari nyinshi. Uyu munsi turavuga iyi. Umugabo wanjye amaze kuvuga kubahana. Twavuze ngo reka tubishyire mu kintu kimwe gusa. Icyaduha muri iki gihe umuryango urimo gutakaza indangagaciro z'Imana n'iz'igihugu nk'Abanyarwanda, noneho zongere zigarukane izo ndangagaciro. Ariko twahisemo imwe munsi tubibaganirize: ubwenge. Ese murabona tudakeneye ubwenge? Ibi umutware wanjye avuze ati dukeneye kubahana. Wakubaha umugabo bikagukundira, wakubaha umugore ukabishobora, keretse ubwenge bw'Imana bwagutabaye. Uyu munsi rero tugiye kuganira muri iyo sanse rwose. Mugira amahoro, turakora mu vuba vuba. Avuze indangagaciro yo kubahana, noneho wenda tugize amahirwe tukabikora mu gihe gitoya, byadufasha kugira ngo wenda tugire n'ikibazo na kimwe nibura tuganiraho. Iyo utekereza kubaha, wumva umugabo cyangwa umugore wamwubaha ute? Reka tubwire uko yakubaha umugore. Nibura avugira abagabo, nanjye ndavugira abagore, kandi murabizi ko mbakunda abagore. Muvuge haleluya. Haleluya. Uko niko bimeze. Igihe cyose cyakavugira abamama. Akunda abamama cyane. Numva kubahana, twakubaha abadamu tubana nabo, abo ngabo Imana yaduhaye, tukabubaha mu miterere yabo uko bateye, nk'uko Bibiliya bivuga ko atari inzabya zihwanyije natwe gukomera. Ni ukuvuga ngo mu miterere ye, mu mikorere ye, twabubaha muri ubwo buryo. Tukongera tukabubaha mu myumvire yabo. Nitwumve ko imyumvire yabo iri hasi. Noneho turi no mu gihugu cyiza kigerageza kutwumvisha ko n'umumama ashoboye, n'umudamu arashoboye. Haleluya papa. N'umudamu arashoboye. Mu byiyumviro byabo, amarangamutima yabo. Buriya iyo twubashye ibyiyumviro byabo biranadufasha, kuko umumama abapapa bari hano, reka mbabwire aka kantu. Umumama afite sanse ebyiri zo yumviramo.
twebwe tudafite. Bafite sanse, twe dufite sanse imwe dushobora kumviramo, ariko bafite sanse ebyiri. Abamama bafite ikintu baturusha imbyaro, bayumviramo burya bo. Ushobora kujya gukora agisida hariya, umumama akaba yabyumvisha, mu gihe twebwe icyo twumva ni icyo tureba aho ngaho, cyo twabwiwe, kuko twumvira hano. Haleluya. Tububahe mu byiyumviro byabo. Nakubwira ngo iyi bizinesi ugiyemo ndabona itazashoboka, ngewe mbabwira ngenda urugero, nge nicaye hano nagiye mu bucuruzi rimwe, ngurisha imodoka, ndashyuha Jack ngo oya, ibi bintu ugiyemo ntabwo uzabibonera umugisha. Akanambaza ngo mbese imodoka wayisize, nkamubwira ngo iri hano mu mufuka. Haleluya. Kuko numvaga mfite ipfunwe ryo kumubwira ngo nagurishije imodoka ngiye mu bucuruzi, kandi uko mbigiyemo nta mugisha nabiboneyemo, kuko ibyiyumviro bye Imana yashize muri we kugira ngo abashe kunshiriraho imbago, ne kuzirenga, narabirenze ndasimbuka ndagenda, ngaruka mfite ipfunwe. Haleluya. Amarangamutima yabo, amarangamutima, uburyo abamama baremye ni abantu b'amarangamutima cyane. Noneho byagera no mu bana bikaba ibindi. Natwe abagabo rero tubirebye, hari igihe tubireba tukavuga ngo aba nabo oya, dukwiye kubyubaha n'ukuri, tukabyubaha, tukareba tukavuga ngo ese kuki yabitekereje gutya, akagira amarangamutima ku mwana ameze gutya. Tugire dushishoze, turi umutwe, ni ukuvuga ngo umutwe urareba, urihumurirwa, utega amatwi ukumva, ahubwo amarangamutima nuyabona uvuga ngo reka ndebe cyane, atari ukurebesha amaso yacu cyane, ahubwo amaso y'imitima. Kandi muri Yakobo aravuga ngo ukeneye ubwenge busabe. Nidukenera ubwenge bwo kugira ngo ibi byose tubigereho, tubusabe Imana, kandi n'Imana ibutanga. Haleluya. Twubahe inama duhabwa, nizo namaze kubabwira, kuko bafite uburyo bo bumva. Bivuze ngo dutandukanye nabo mu miremerwe, ariko twese turi imibiri ya Kristo. Nk'uko ukuboko kuza ugafatanya n'igituza bikarema umubiri, niko natwe turi imibiri ya Kristo. Njye na Jackie nitwe Jack adahari cyangwa njye ndahari, urugo rwacu ruba rusa nkaho rudahari, ariko twamaze kubona abana, murabyumva urugo ruba ruhari. Impano zabo, impano, dufata urugero nka Jack agira impano zo kwandika ibitabo. Urugero, fasha urugero rworoshye, dushyigikirane. Niba nkubonyemo impano yo kuririmba, mushyigikire. Niba nkubonyemo impano yo gucuruza, mushyigikire. Ariko ntajyanwe n'amarangamutima yanjye ko icyo kintu mbona hari inyungu zavamo. Haleluya. Ndumva hamwe n'ubuntu bw'Imana, izo ni zimwe mu ngingo twagerageza kugenderaho, Imana ikagenda iduha ubwenge ndetse n'umugisha mu ngo zacu. Kuri iyo ndangagaciro ngira ngo yo kubaha, bya bindi twavuze yuko dukwiye gukoresha ubwenge. Mwabyumvise ko asa n'ubwiye abagabo ati dore abagore uko bameze n'iki, rero tububahe muri ubu buryo. Abagore bagenzi banjye rero nabwo nshobora kubagira inama yuko hari ikintu gikunda kuvugwa mu Rwanda ngo abagabo tububahe. Sinzi ko muzi ko kiri common cyane, kiravugwa cyane. Hanyuma natwe kugira ngo tubeho amahoro, abagabo turabubaha. Abagore baraha bazi ko twubaha abagabo ni bangahe? Yego, Imana ibaha umugisha cyane. Mama Jose pastor wacu yavuze amagambo akomeye, ngewe ku bwanjye byahwanye nuko numvaga nka message irangiye keretse niba yari iyanjye, ati umugabo iyaba nari nk'Imana imbwiye ngo hari indi anniversaire, yiza kumbwira wenda ko andi anniversaire nari mbese nkabanzi ko hari nk'ikintu kibi iki kigiye kubaho ariko kigakurwaho, nkabona indi anniversaire nari gukora ibiruta. Icyo kintu mwacyumvise? Iyo message mwayumvise? Bivuze ngo twebwe tukibafite, tugifite ubwo buntu, hari icyo twakora. Imana idufashe cyane. Hari icyo twakora mu gihe cyacu, tukubaha abagabo bacu kuko Imana ibaduhaye. Yabivuze ati kububaha, we yavuze mu miterere bimeze kimwe. Ese umugabo ateye ate? Umugabo wanjye ateye ate?
uyu mugabo wanjye ngomba kumwubaha uko ateye, umugabo wanjye ngomba kumwubaha uko atekereza, umugabo wanjye ngomba kumwubaha uko bimeze. Abagore rero mu bushakashatsi busanzwe cyane cyane abanyafurika twese n'abanyarwanda turimo, tubeshya abagabo ko tububaha, ariko mu by'ukuri ntabwo tububaha. Icyo kintu tukiziranyeho. Hari umugore wasetse, ubanza nawe ari muri research yo nanjye mbamo. Abagabo badutegeka kububaha, natwe tukabubaha, batera ubwoba, ariko mu by'ukuri ntabwo tuba tububashye. Mwaduteye ubwoba, mu sosiyete idutera ubwoba, igihugu kikadutera ubwoba, twavutse byose ari ubwoba. Noneho tubaho dutyo, ukawukora akawunga vuba vuba ukakamuha, hanyuma yavuga ko kadahiye ukavuga uti ubwo nyine byancitse birye cyangwa se ubireke. Ariko mu mutima biba ibintu hari ukuntu biba bisibeye mu mitima, burya turi kure ariko ntabwo muba mubizi. Ariko noneho ukagerageza nyine nawe yabona rega wasirisingi aho ngaho ngo wamwubashye. Icyubahiro cyanyu ku bagore mukibonera kuko twabagiye imbere, mukavuga ngo nimuze tukaza, ngo nimugende tukagenda, ariko ibyo nibyo batwigishije gukora. Kubaha ni ikintu gikomeye. Kubaha ni ubushake n'amahitamo yanjye, no kukureba nkagukunda nkumva ntabwo ukwiye ikintu cyose cyaguhutaza, hanyuma ibyo ngukorera byose nkabikora ku bushake, nkabikora mbikunze, ntafite isoni z'uko ubu ndamutse nshenye umuturanyi wanjye yanyumva ate? Ese ubu ndamutse ngiye aba bana banjye nabasiga hehe? Henga nshenye indirinyo ku rindi, noneho nzakarika akawunga nyine nta kundi nayigenza, ibishyimbo azabirya byaba birimo imungu, se ubu ndamariye mbese nuko. Ariko inyuma hacu twebwe n'abanyarwandakazi turi abantu beza, abanyarwandakazi turi abantu beza, tuzi uburyo tugomba kubifunika, hanyuma umugabo bikamucanga akajya abona bikunye. Umugabo w'umunyarwanda avuga ngo umugore ntabwo amwubaha, ni uwamututse, cyangwa se yamubwira ati gira utya ntabikore. Ariko abagore tubiziranyeho, ntabwo ari cyo cyubahiro. Icyubahiro cyagarutse mu ndangagaciro ngo zishimisha Imana ni icyabereyeho abantu batareba, ibintu watekereje, ibintu wasengeye nk'umukristo, ibintu wumva uvuga imbere y'Imana, uyu mugabo ibi bintu agiye kurya ni nk'ibyo narya nanjye, ni nk'ibyo nagaburira data, ni nk'ibyo Imana iramutse iraha nanjye nayigaburira, nuko ntacyo nsize inyuma, ndamwubashye. Kuko Imana ntireba ibyo dukora, ireba mu mitima yacu. Iyo ukoze ubushakashatsi bwinshi cyane usanga abagore bagabura imyanda myinshi kubera umutima mubi, kuko bafite umubabaro mwinshi n'ibintu byinshi bibababaje, kubera umubabaro mwinshi ingo zibateye n'urukundo ruke abagabo babaha n'imiruho n'ibiki. Umugabo yasinze cyangwa se yasenze kuva kuwa mbere kugeza ku cyumweru, kawunga ni njyewe ugomba kuyishaka, ibishyimbo ni njyewe ugomba kubishaka, kandi araza mbaza ibyo kurya. Hanyuma se ubwo mutima nutakara ndawureka mubwire ngo reka nsonga undi, cyangwa ndawuhungura mubwire nti ati ko harimo imisenyi ni wowe ubyumva, abandi bose ko batavuga ko bari mu misenyi ni wowe wumva imisenyi wenyine. Ibintu birimo ibintu bisa n'icyubahiro ariko bitari icyubahiro tubireke, twubahe abagabo bacu nk'abubaha Imana. Kuko Imana nibona icyo wowe mugore wakoze ukagikorera uwo mugabo mu rukundo no mu kwihangana, ndakubwiza ukuri, Imana izaguha umugisha. Ni umugabo wawe, ni umuhungu w'Imana, ni inshuti yawe, ni umunyantege nke, ntashoboye gusenga, afite ibintu byinshi bibi, ariko ntumutaye kuko mukiri kumwe mu rugo. Noneho ubaha Imana kuko ntiwagiye, niba uhari ubaha Imana. Kubaha umugabo nta handi byava keretse twubashye Imana. Amen.
njye navuga ngo kubahana nta handi byava keretse twubashye Imana. Bikomoka kuri rya jambo rya mbere twasomye riri muri Matayo 6:3, ahubwo mubanze mushake ubwami bw'Imana, ibindi byose biza ari inyongera. Haleluya. Dukurikije ko amasaha ari kwihuta, reka natwe tugende twihuta tuze kugira igihe cyo kugira ibibazo. Muri izo ndangagaciro harimo guca bugufi. Guca bugufi mu rugo, hatabayeho guca bugufi ntabwo urugo rwabasha kurama. Guca bugufi kandi ni kuri both side, ku mpande zombi, tutirengagije na bya bibondo. Kuko iyo uca bugufi, njye nincira bugufi Jackie, nzaba ndi kwigisha umwana wanjye. Abanyarwanda baciye umugani baravuga ngo uwiba ahetse ababwiriza wo mu mugongo. Ni ukuvuga ngo ibyo ukora umwana rero umenye ngo umwana nawe azabikora. Niba ushaka kugira ngo usige umurage muzima mu bana, twige guca bugufi. Twige, niba uri minisitiri, niba uri nde, urabisiga muri ofisi hariya, ariko uze uce bugufi. Uce bugufi imbere ya mama, wemere uvuge ngo ndi mu cyaha, mbabarira. Iryo jambo nabonye rirera n'abana, kuvuga ngo mbabarira. Iyo mvuganye nabi na Jackie, abana bahari, ngomba kumusaba n'imbabazi abana bahari. Ni uburyo bwo guca bugufi, kugira ngo imbuto yo guca bugufi nibibe muri ba bana. Nkaza nkumva ngo Jackie, ejo naratombotse nsanze muri saro abana bahirukanse bahahinduye, so nkabivuga abana bahari, nkavuga ngo mbabarira, ntabwo nzongera kuvuga kuriya. Kandi n'igihe byabaho rwose bizaba bitavuye kuri njye, bizaba bivuye ku mwanzi, kugira ngo abana bumve ko banabimenye, kuko turimo turarera, turi kurera, turi hano tukavuga ngo ngewe umwana wanjye azaba iki, nyamara wowe icyo uri cyo nicyo uri kuremamo umwana. Guca bugufi, wakorera umwana ikosa, ubwo iyo bigeze mu guca bugufi, ngewe ninjira mu rugo rwose. Niba nasabye Jackie imbabazi imbere y'abana, nce bugufi ndebe n'umwana mu maso mubwire ngo mbabarira. Njye najyaga mana abana banjye, narangiza no kubahana, nyuma nkaza kuza nkamubwira ngo, nkasanga nagonzwe n'amahame y'urugo rwacu, ndetse nkaza nkamubwira ngo mbabarira. Buriya naguhaniye, ukumva nagiraga ihame ryo kuvuga ngo umwe akora ikosa mwese mbahana, sibyo? Ariko mbatwaje igitugu mu by'ukuri. Nyuma ihame ry'urugo rwacu ndetse n'ihame ry'ijuru rikangonga, maze agaca bugufi, mwakubita n'ivi gutya, nkaca bugufi nkavuga ngo mureba mu maso, mbabarira. Buriya naguhaniye ikosa rya runaka, ariko ntabwo ryari iryawe. Ejo uwo mwana azaca bugufi n'imbere y'abandi, aziga isomo ryitwa guca bugufi. Haleluya. Ari bimwe mu mirage dusiga. Ubwo ni guca bugufi mu bana, tubigaruye umugabo n'umugore. Mu Rwanda dufite ikibazo cy'uko umugore niwe wenyine ugomba guca bugufi, umugabo ntashobora guca bugufi. Sinzi niba inahangaha naho ari uko nguko cyangwa ari iby'ahandi gusa, ariko niyo ukoze, muze kwandika muri za Google zanyu, wandike ngo ni gute abashakanye bakwiye guca bugufi, barahita bagusubiza ngo umugore akwiye guca bugufi gutya. Niko bahita bagusubiza. Ni ikintu gisa n'icyabaye common ku isi yose, ko umugore niwe wenyine ukwiye guca bugufi. Habe n'uko umugore nawe yize ubwenge bwo kuvuga ati nzajya nkubwira ko nciye bugufi, ariko ntabwo bivuze guca bugufi. Ariko mu by'ukuri guca bugufi ko Kristo adusaba, uko Yesu adusaba, ko mwavuze ngo gushobora gutuma Imana imwenyura. Ariko mujya Imana irahari cyangwa ntayihari? Mushobora kuba muri hano kubera idini, Imana irahari cyangwa ntayihari? Mujya muvugana, ni bangahe Imana ijya ivugisha kakubwira ati ndagukunda muhungu wanjye, ikakubwira ngo ihangane nubwo uca muri iki nzakwitaho mwana wanjye. Ese mujya muvugana n'Imana? Iyo ari Imana itamvugisha agasimba nkiri ku Mana,
kuko mba narabifashe nk'idini, ariko namenye ko Imana iriho irahari. Niba ihari rero irarira, irababara, iranaseka. Niba icyatumye muterana hari ukugira ngo indangagaciro zanyu z'Imana zize mu rugo rwanyu zitera Imana guseka, noneho reka ibi tubivuge mureba Imana. Ese wacira bugufi umugore wawe ukabyumva bikoreshejwe na Kristo, ukavuga ati wa mugore we reka nkubwire, twebwe abagabo b'abanyabyinshi ntabwo tujya ducira abagore, nkoresheje abanyabyinshi kuko ndi umunyabyinshi, twebwe abagabo b'abanyabyinshi ntabwo tujya ducira abagore bacu bugufi, ariko kubera Kristo ndagucira bugufi. Twebwe abegakazi ntabwo wakampagaraye hejuru kabiri, ariko Yesu yaraje. At least tumenye icyazanye Yesu, at least tumenye icyo Yesu yakoze mu buzima bwacu. Ese niba Yesu tumusenga, tukuzura mwuka, tukavuga rasatarabakaterebo, tukaza kuvamo tuvuga ukavuna umuheto, it's the same thing. Nta mpamvu yatumye tubijyamo. Ni nka kwa kundi bakina urusimbi cyangwa utundi tuntu twose two gukina, ni amatiyatire. Ariko niba tuzi ko Imana ihari, tukaba tuzi ko yirebye umutware wanjye James iyo n'umuhungu wayo, ngomba guca bugufi imbere ya James, ntucira bugufi umwana w'Imana, umuhungu wayo, kandi nzamubazwa kandi nawe azambazwa. Rero numva umugabo gucira bugufi umugore nta kibazo kirimo, ariko nanone hari akandi kantu. Iyo umugabo yaciriye umugore bugufi, mwari muzi ko ariko abona icyubahiro. Ni bangahe babizi? Imana iguha umugisha wa mugabo we. Iyo umugabo yavuze ati umva rero wa mugore we, hano ugenge, ubu ngubu uri hasi ndi hejuru, umugore aramubwira ati yesa ariko nigikugaburira burya na cya cyayi nshatse nabanza nkagishyiramo utuntu. Ubwo ukomeye ninde? Nukugaburira, nuguterera ipasi, nuguha ibiryo, ninde ukomeye mu by'ukuri? Hanyuma nawe ukaza ariko ugenda ukomeye, turumva utugomba kujya unumbira ati nawe ukemera ukagenda uvuga turega ngenda akomeye. Hino ntago muri abo gushukwa. Tubane mu rukundo, tubane mu ndangagaciro za Kristo, tubane umucire bugufi kuko ari umwana w'Imana, kuko Imana yamuremye mu ishusho yayo, kuko wamukunze ukamurutisha abandi bose. Imana iduhe guca bugufi imbere ya bagenzi bacu. Ndibaza twari indangagaciro gatatu. Indangagaciro gatatu yo kwihangana. Turebye muri Zaburi ya 37:8 haravuga ngo reka umujinya va mu burakari, ntuhagarike umutima, kuko icyo kizana gukora ibyaha gusa. Haleluya. Nuvuga ngo ingeso zacu zose inyinshi nizitudirectinga gukora icyaha gusa. Haleluya. Umwanditsi wa Zaburi avuga ngo reka umujinya va mu burakari. Mu kwihangana harimo kurekura umujinya, harimo gufata uburakari ukabushira hasi. Haleluya. Cyane cyane abapapa. Haleluya. Tujya dukunda kuganira cyane na Jackie, nkamubwira ngo abagabo babanje kubonana n'inyamaswa, niyo mpamvu akenshi batomboka. Umuntu akavuga nk'intare kuko yabanye nayo mbere yuko umutamaza umugabo yabanje kubana n'inyamaswa. Si byose mujye mutwihanganira, hari igihe kwihangana byanga ukumva ngo ikijwi gikomeye cyane kiraje. Njye ntabwo nagize amahirwe yo kugira icyo kijwi gikomeye cyane, ariko n'ubundi ntabwo nagishakaga mu by'ukuri. Tugire kwihangana, twihanganirana, kuko nitutihanganirana ibi turimo birazamura icyaha gusa. Haleluya. Haba ku mupapa, haba ku mumama, nitutihanganirana kimwe kirazamura ibyaha, kirazamura ibicumuro.
wenda tukiri kuri iyo ndangagaciro yo kwihangana, reka turebe ko twabigerageza. James afite hano amazi, nanjye mfite hano amazi, abantu b'inyuma barahareba. Yego, hari amazi yanjye n'amazi ya Jackie. so ni ukuvuga ngo katwimagine yuko murabona ko jye na James arimo arareba hano, nanjye ndimo ndahareba. Habaye impamvu ituma mpindura aya mazi ya James yewe mfashe, noneho James arambaza aya mazi ko wayahinduye ukayashyira ahangaha. Aya mazi ahinduwe nande? Aya mazi niwe wayahinduye. Oya, ni wowe. Niwe wayahinduye. Oya, ni wowe. Jewe nigeze gufata gutya amazi, ariko ndongera ndatereka. Aya mazi ntabwo ari jye wayahinduye. Reka tubihorere, nta kundi twabigenza. Twara amazi yawe nsubira n'ayanjye. Ariko urabyemeye ko ari wayahinduye? Nubwo ntabyemera, ariko reka tubyihorere, utwara amazi yawe nanjye ntwara ayanjye. Ariko nyine ikibazo ntikirakemuka, ninde wayahinduye? Mada, reka mbyemere ariko bigende neza. Twara amazi yawe nanjye ntwara ayanjye. Ninde wayahinduye? Iki kibazo kitarakemuka, ntiturya ntitunaryama. Ninde wayahinduye? Mada, ninjye wayahinduye, ariko nta kundi byagenda. Anyway, hajya haba akavuyo ka ninjye wayahinduye. Ahangaha iyo tuvuga kwihangana ntabwo tuvuga kwibeshyera. Mwabyumvise? Ntabwo tuvuga ngo yibeshyere ko ariwe wabikoze, ariko birashoboka ko ashobora kuvuga ati reka ntabwo mbizi rwose, ariko ndumva nakubonye ko ari we wayahinduye, ariko tubyihorere ibyo bintu, tubyihorere ibyo. Tubyita iki? Ubwo urumva tugiye muri counseling, sinzi ko bajya bababwira ko turi n'abajyanama b'ingo. Ni ukuvuga ngo ni igihe uri right cyangwa se ndi mukuri, ariko ukuri kwanjye niba kutari bunyubakire, ndafitamo amahoro kuri kwanjye nkureke. Wabyumvise? Ni ukuvuga ngo njye ndi mukuri, ndabizi neza ko ndabizi neza, ariko nubwo ndi mukuri ntabwo ndi buhangane kubera ukuri mpaka urugo rusenyutse. So ndaza kureka uko kuri kwanjye mwihorere, hanyuma amahoro ataye. So ibyo bikorwa gute? Ariko kwihangana ni uguhitamo. Niko Abakorinto bavuga, urukundo rugira rute? Rurihangana. Ndacyagukunda wa mugore we, ndacyagukunda wa mugabo we, kuko nkigukunze reka nkwihanganire. Ni ukuvuga ngo ndatanga ikiguzi. Ese ndashaka ibiri ukuri cyangwa ndashaka iby'amahoro? Ubwo nshaka kubaka urugo, nshaka abana banjye ngo bazasige umurage, nshaka ubuzima bwanjye ngo bukomeze, noneho reka ndekure, hanyuma amahoro atahe. Ndibaza aricyo kintu twavuga ku kwihangana. Indangagaciro ikurikira iya kane, gusobanukirwa mu bantu. Yego, gusobanukirwa mu bantu, kumenya uwo mu bantu. Yego, indangagaciro y'ingenzi cyane cyane, indangagaciro yo gusobanukirwa abantu tubana nabo. Abagore bari hano, reka wenda mbaze, Imana ishimwe ko pastor yaduhaye umwanya. Ese hari abagore hano bazi imiterere y'abagabo? Okay, uwawe mugabo uzi uko ateye? Niba uzi uko ateye gira gutya. Umugore uraho ukavuga uti umugabo wawe, cyangwa se twageze hahandi tuvuga ngo byaranyoye, sinzi uko bateye. Hari uzi uko ateye? Hari uzi uko umugore we ateye se? Ubu nta nubwo uzi ko umugore wari umwegakazi cyangwa akaba ari umusingakazi, akarakara vuba, akarya yihuta, akarya gakeya. Ubu ntabwo ibyo bintu mubizi ko mwitonda cyane ra? Murabizi? Imiterere y'umuntu iyi niyo turimo kuvuga ngo kumusobanukirwa. Turi mu gihe cyazanye akavuyo, aho birthday ya pastor yavugaga iteye akavuyo gakomeye, iri mu bintu bisenya ingo muri iki gihe. Umwana wivuriye umurenge cyangwa se iwacu mu mashyamba, ngiye nkomoka ahantu mu mashyamba y'inka bita za Shembaburiyo. Ntundebe hano ndi umuntu w'inka nyinshi cyane, ntabwo nzifite, nazibayemo. Uwo muntu w'iyo ukaba urimo kumusaba
ko aguha birthday mu buryo bwihuse buturumbutse gutya ugira ngo biroroshye, ariko kubera kubyiga no kubyihanga bya bindi turimo kuvuga, turimo kwiga indangagaciro z'ijuru. Ese koko tugendana n'ibihe, ko n'Imana yacu igendana n'ibihe ikamenya ngo hari igihe cyo kugabura amanu, hari n'igihe cyo kugabura umutsima, hari n'igihe cyo gutanga utuzi two kunywa ko mubizi mu mateka y'ijambo ry'Imana. Noneho iki gihe turimo ni igihe cy'umuntu akiyadapta, ariko mu gihe ataragera kure wimwihutisha, wimuha sipidi nyinshi, hari igihe byaba nta makuru afite. Aha hantu ho gusobanukirwana, reka mbwira abagabo ngo abagore banyu babicaye iruhande bafite amakuru menshi mutazi. Mwebwe murahura mukavuga inzu, mukavuga ubutaka, mukavuga beka, mukavuga amakuru. Makoro yaje muri Kigali, ubu abagabo bazi ko makoro bamukubise urushyi. Ayo makuru yose abagabo baba yaje. Hanyuma abagore nabo muri bridal shower bazi ko abantu batanga indabyo, bazi ko ibintu bigenda, bazi ko yajya gutaha bya bindi byose yumvanye abandi bagore banivugira gusa wenda atari nabyo, yagera iwe akabitegereza akabona umugabo ararangaye nta makuru afite. Abagore bafite amakuru, abagabo amakuru mufite ntabwo atwubakira urugo rwose, nta nubwo mbese ni amakuru yanyu nyine. Kumenya bagenzi babo bivuze ngo namenye mugenzi wanjye imiterere ye, namenye uko ateye, ndamwihanganira, ndamenye uko muzamura, ndamenye uko mubwira, ndamenye ibyamunaniye. Ibyo bintu murabyumva. Ariko abagore reka bari bo mbwira uyu munsi, kandi ubwo nahagurutse muri hangara. Umugore aritonda muri ya kominikasiyo ye tujya tuvuga cyangwa se yacu mu kudasobanukirwa abagabo, akitonda akagira ati bimvuga nanjye ndabikora. Iyo ubona bigezeza aya masaha, ese uyu munsi ni kuwa kangahe? Uyu munsi ni kuwa kangahe? Nsubire. Hari iki? turajya Nyamata. Nta kindi kintu ubu kiri kuri uyu munsi? Ntacyo nibuka rwose. Ariko si nkanjye kuko naherekeje abandi kubaka. Njye mbona naraherekeje abandi kubaka. Uyu munsi ubu tumaranye imyaka 12. Uyu munsi ni anniversary. Nibyo se koko? Sorry, ntabwo nabyibutse. Nta nakarabo. Ururabo gusa nguru naruzanye. Biziriya dore ko babaye. Mwababonye ko babaye. Aprofise ku rwabo rwa cyacu, ariko hari umwe rwose nguru naruzanye. Ntarutwara ariko. None se urumari ko ndugusabye, kuko ndugusabye, ariko nawe urabizi babyumva. Ntabwo ushobora kwibwiriza ni ngombwa kugira ngo mbone ikintu kuko ndagisabye. Erega mba nibagiwe. Kutibagirwa umupira. Ibi bintu mujya mubibona ahantu? Hari aho mubizi? Hari ahantu mubizi? Kubera igihe gitoya umugore ugomba gusobanukirwa iki? Umugabo wawe iyo useze ku bintu bya anniversaire atabizi urakominika. Babigenza bate rero? Ku cyumweru hataragera kuri anniversaire, tangira ku wa mbere, shari ku cyumweru anniversaire yanjye. Ndabesha. Yes, umugabo w'abandi ararengana, ntabyazi kandi nawe urabizi, wimutega iminsi. Ndabesha, tangira ku wa mbere ko shari uzi ko ku cyumweru anniversaire yanjye. Ati atari ko se biri anniversaire harya bivuze iki? Uteretse ku buryo bizagera ku cyumweru icyo byabyaye. Ariko nutegereza kugeza ku cyumweru byabyaye ibitangaza, muzajya muri komba kandi adafite igisubizo. Mubonye igisubizo yaramfitiye? Mwakibonye? Nta gisubizo yaramfitiye, nta kibazo wenda n'urwa caca ariko yabanje kumpa amazi.
hari ukuntu mayindi yabo itihuta cyane muri utwo tuntu tw'amarangamutima so hari abari creative babigira, ariko igihe bitabaye ntabwo iciye asise umugongo byikwicira urugo, byigusenyera urugo, igwa ubwenge bwo kubikora. ndabeshya abagore wambaye igitenge, iki ni icya kabiri. iki kintu dore kubera ko mwabonye ko nambaye kamambiri, rero ubwo byabaye urusengero ntimuri bunansubize. mwabonye ko nambaye kamambiri, kandi kuri ibi bintu ntabwo bijyanye, ubundi wambara agataro. none kubera yuko mfite ikibazo cy'imitsi nambareho kambambiri, hanyuma rero ukambara, wamara kwambara ukaza imbere y'umugabo. ariko sheri iyi kanzu irambereye, of course irakubereye, ni amahirwe, ayo ni amahirwe. hari ibindi bisubizo bijya bitanga, ariko je muvugisha ukuri. ubangaha rero ndahindutse, vugisha ukuri. iyi kanzu irambereye, ni ukuri iyo kanzu irakubereye, nanjye wayikuguriye. ndabigenza n'umwuka byarama byanze. ariko mu by'ukuri hari igihe nk'iyi kanzu ndabizi ko mu myenda yose nambara iyi ntabwo ariyo kanzu imbera. vugisha ukuri imbere y'aba bantu, nibyo si byo? ni imwe mu makanzu udakunda kwambara ariko irakubereye. yirwanyeho arimo aravuga abagabo muhite mukopera, ariko ubundi mu by'ukuri iyo uje ukabaza umugabo ngo iyi kanzu irambereye ko tugiye kwigisha ahantu, ahita akubwira ngo gitora gweze kandi ndabona atari nziza. iyo avuze ngo atari nziza bigenda bite ku mugore? abagore mumbwiza ukuri bakomereka, kuko wayiteye ipasi, urayitunganya, uraza ugakubitamo. ubu nuko ari birebire, ariko iyo bakari kagera ahangaha ndabizi ko nawe afite uko yari kuba yasubije. hanyuma ukabitunganya neza, murimo murasohoka mugenda, wanamukerereje, yaragutegereje mu modoka wenda amaze n'isaha, hanyuma uzimubaza ko ikanzu ikubereye, ahita avuga ati nta kibazo, ariko ntabwo ari nziza nk'ayayindi, ariko nta kibazo, ndabona ntacyo bitwaye. ubwo ni ukuvuze. kandi abandi bavuga ko mberewe cyane, ati abandi bande urabasobanura. intambara ikaba iratangiye. bagore beza rero muri couple y'uyu munsi ndimo ndabigisha uko muzajya muvuga. mwanteze amatwi, ni akazi kanyu. n'ubundi urabizi ko atari buze ngo aguhitiremo ikanzu. niba bizi mubihitemo, ariko niba ntabyo, noneho genda ufate agakanzu kawe ukambare nk'aka ngaka, urabizi ko kamambiri nizo uri butereho kubera ikibazo cy'imitsi, hanyuma n'umugera imbere. sheri ariko usigaye ubona ukuntu mberwa, subiza cyane. hari umugore nkanjye washobora kubona, ariko mva reba ni ukuri karayotse, nta wundi nkawe. tugende aguhaye komenti washakaga mu buryo bwihuse, urinda ujya kumukoresha ibizamu uzi ko ibisubizo ari buguha atari byo. wamuhaye uburyo bwiza kandi ufite icyo ushaka. ntituba dufite ibyo dushaka, aho kugira ngo tubanze kumucisha hirya no hino, reka tubandastandinge, dusobanukirwa aba bagabo bacu, sibyo? aho kugira ngo umukatishe amakrosi urimo. ni ikintu gikomeye, ikintu nahagurukiyeho. ni ukuri ntabwo dusobanukiwe abagabo bacu n'abagore bacu, ntitubazi. nicyo uzira ukaza ukababwira ngo ariko ubu ngo hagati y'imodoka n'ikibanza tugura ikimwana abagabo mwe, aho murambabaza. ubu mukurikije ukuntu abagore bakunda umunyenga no kugaragaza hano hanze ko bafite imodoka, ibyo bintu mababariza ngo hagati y'imodoka n'ikibanza. of course ni imodoka. n'abagore bake mbarwa nabo barushye, bakuriye ahantu mu muruho, bashaka kubwira ngo ni ikibanza, kubera ko bashaka kwigobotora umuruho ukapfa. hanyuma nawe ukagenda urima ngo ufite umugore w'umutima. oya, ufite umugore ushaka kwigobotora ubukene. ariko umugore wese wabaza ngo imodoka n'ikibanza, modoka
none waje ukambwira uti sheri urabizi ko dufite ibyifuzo byinshi ariko nabonye ko ikibanza nitugifata muri uyu mwaka utaha ubu turakigura 500, umwaka utaha zaba ari nka 1,1 n'igice cyangwa 2. urabona ibibanza bigenda byihuta hanyuma ubutaha iki kibanza gishobora kuzavamo imodoka kikavamo inzu kikavamo sheri tukigure. ntiworoheje ibintu ariko muravunana, ukafata umugore wawe uramuzi ukajya kumuvunisha mukarara mwese muvunitse muvunwa n'ubusa gusa. So understand each other, musobanukirwe uwo mugabo wawe, usobanukirwe umugore wawe, gusobanukirwa birimo kutumanura bikatugeza no mu biryo. abantu benshi basigaye barya salade. inama murya salade. izi nama zo ndazigira bagore bene data. kuba wagiye Radisson muri pati ukaryayo salade ntabwo bivuze ko umugabo wawe arya salade. umugabo w'abandi niba yirira akawunga n'ibishyimbo n'akafishi n'akanyama nihera ibyo ashaka. inahangaha ndibaza icyo kibazo mutagifite. nahera haruguru barya ifiriti gusa ni twebwe duhora kuri ibi gusa wabiteka ntihagire ubirya. urugo rwawe ntiruteye nk'urw'undi. understand your family. umuryango wanjye turya ibi, twebwe dukunda ibi, twebwe turya ibi, dusomera imyumbati n'amata cyangwa se kawunga n'ibi, twebwe ibi. urugo rwawe uruhe fomi, umva umurongo ntibigutere n'isoni niba uri mu bandi wasirimutse gutya ntihagira imbaza ngo nkunda kurya iki. njyewe favorite food yawe musubirize cyangwa nsubirize. akunda inyama pe. ko museka nk'amazi si ibitangaza di. ni bangahe banga inyama hano? mbuze n'umwe. Vegetarians bari ahangaha, abo basirimutse kera. njyewe nkunda inyama, naje mu Rwanda ntazi kurya amafu ndayarya, icyitwa inyama cyose. hanyuma rero uraje ngo urasirimutse uje kunkura ku nyama. ntabwo bishoboka. wenda niyo wanyigisha wambwira uti urya inyama make urye n'ibiki n'imboga n'ibiki byose n'icyo ukandundarunda ariko ntukuremo inyama yanjye. so mu rugo uba ugomba kumenya uyu mugore n'iki ntakuramo ngo nice ibintu, uyu mugabo n'iki ntakuramo ngo nice ibintu. niko umuntu yandastandinga icara. no mu rusengero nk'aha ngaha n'amaturo ari amaturo ntimushobora gusobanukirwa. ukorera menshi niba ufite vora, ukorera make niba ubuhinnye amaboko. nyamara umugore n'umugabo bashyira amafaranga ku meza barangiza bakarebana, ukamusobanukirwa akagusobanukirwa. ibi bihe ni ibyo gukora ibi cyangwa ibi bihe si ibyo gukora ibi. niba atari byo reka tugishe n'inama umushumba. ntihakabeho umuntu ushobora, njya mbibona cyane pasita mu itorero, umugabo akagaragara mu itorero ariko yakandagiye hejuru y'umugore, umugore akagaragara mu itorero ariko yakandagiye hejuru y'umugabo. reka mbaho ubuhamya, ngiye kubaho ubuhamya. mbaho ubuhamya murabushaka? mfite umugabo mwiza. mukome mu mashyi ku gahato. mwagiye mwese boko. uyu mugabo muramukazi wanjye haguruka. nubwo muri abashyitsi ntabwo ari byo babatumiye. nawe muramu wanjye, uyu ni muramukazi wanjye, akurikira umugabo wanjye bwa kabiri. uyu ni umutware we. ibyo ngiye kuvuga wenda baziho gatoya, mwiyicarire. kandi ndibaza mwaje ntimuzabe mwaje gutura inaharya byararangiye. pasita fatireho dore mwambaye ibisa. uyu mugabo nshobora kuvuga uku mwumva mvuga, uku mvuga ni nako ntongana. ariko se kuki mutari kubyumva? hari umugabo wishimye mu mutwe nk'umugabo wanjye nkavuga akagira ati ariko
niba hari umuntu natangira ubuhamya unsobanukiwe n'uyu mugabo yasobanukiwe ko Jackie akunda ibi, Jackie yanga ibi, Jackie mba anyitaho, arankunda, aramfashije, ntabwo nakageza aho ngeze ahantu afite uyu mugabo. I tell you, ndababwiza ko reka ndibabwire mu Kinyarwanda, mbyuka nkererewe nkarara nkora, akazinduka saa 11 sinzi bimubyutse, aba yabyutse, uyu mugabo agasiga nteguriye icyo kunywa, breakfast mu ruzungu, akaza kumbaza niba nayinyweye. Ariko burya rero reka mbabwire, ntago waruha ngo uruhe forever. Sinakubwiye ko nzakugezayo. Yizangezayo vrama. Nzagushyikiriza so neza. Uzanshikiriza data neza. Keya zidasanzwe ibintu nigeze mbona mu buzima. Data yarazi nkaze amazina yazo kandi nagiye kumenya ubwenge zirenga 1000. Hanyuma akamenya akarya yamara kurya agatambuka ibiryo yariye n'isahani, akigendera bikabazwa umugore. Data n'uyu munsi arahari kandi niko kimeze, nta kirabihindura. Ntashobora kureba mu nkono, umugore niwo umwarurira. Nta mugabo ureba mu nkono. Afite utuntu twe tuzanga avuga nti mama, ubu nzubaka nka mama koko. Abari bimenye isahani, abari bimenye ngewe byose koko. Yesu araza, araterura, aranzanira. Ariko murabibona? Kubera ko ndi mwiza cyane se? Ariko se mwavuze ibyo mureba. Uyu ni mumureke ni muvuze ibyo mureba. Aze ko mutavuga haleluya mufite ikibazo ki? Yesu yaje, indangagaciro ze ntabwo nazivaho kuko ni nziza, zirananyubakiye. Atitaye ku byo ayiwe. Data arambwira ati icyambere ntureba, icya kabiri imvura yaguye udahari ntiwamera. Ibyo nibyo nabwiwe na data. Pastor uzaza n'ibitabo byanjye ndabikupa for free, ubimera abantu bahangaha. Izi couples zose bazafata biriya bitabo bisoma, muzasangamo ibiganiro byanjye na data. Kuko ni Kinyarwanda. Akitegereza akambwira ati ukanyagwa we ubu uri mwiza ubu umeze ute wowe ukanyagwa. Akajya afata abantu bagatoba akagatera bagakurikira ati ntugire imbere ntugire inyuma. Ati ubizagenda gute? Umva namushyiriye umugabo atuye Nyagatare, namushyiriye umugabo aramureba atamaye indahigo. Ini habaye ikize papa? Ati bajyaga bavuga ngo abagore baroroga kugira ngo barabeshye. Ini none ati wamuhaye, ati uyu wamuhaye, uyu wamuhaye utamuzi. Ariko noneho yinjiye mu rugo rwacu n'urushako rwacu n'imibereho yacu, noneho aravuga ati nta ngaruka umuroga gusa, filime yarize. Ariko ahora mu rugo kubera ngo uko abibona ngo abona bimeze nk'ibya Adamu na Eva. I love you. Nta kintu gishobora kubaryohereza urugo mwumva atari ugufata Yesu waze hagati yanyu, usobanukirwe kugeza ubu ko nawe akeneye kumva ndagukunda, ko nawe akeneye kumva nubwo twahombye ni igihombo cyacu twembi, ariko uracyari umugabo. Ntabwo umugabo ngo ushingiye ku byo wazanye, ntabwo uri umugabo kuko mwabibonye ko yivugira make, ndavuga rugaca imana na mikoro nibagiwe. Yivugira make, avuga yitonze, ubu ni kandi yaba ari igihe umaze umwanya mvuga buryo wumva cyumva mwaka mikoro, ariko we aratuje kugeza igihe ndi wimuhera.
ariko se understanding irenze iyo ni iyi gusobanukirwa mugenzi wawe kugeza ubwo utubuka arabaye. haleluya. Imana ni nziza cyane. Ubudasa bwacu, ubudasa bwanjye na Jackie, ubudasa bwawe n'umudamu wawe n'umugabo wawe nibwo bwiza bw'urugo rwawe. Kuba Jack avugira hejuru rwose nagenda gahoro nangiye kwiga kuvuga sigaye mvugira hejuru. Ntabwo ari ikibazo mu rugo, ahubwo byakazanye variety amabara. Urabona izi ndabo iyo bategura ibi bibabi gusa twari ubona ari indabo zifite isura imwe itaryoshye, ariko hagiyemo agatuku, hagiyemo agahondo, hagiyemo icyatsi, hagiyemo umweru, turabona buke yacu iraryoshye, irasa neza. Haleluya. Kuba hari ibyo utazi ntabwo birasobanura ko urwo rwawe rugomba kubiha, ahubwo kumenyana nuko byuzi ubyigisha mugenzi wawe. Ubu byakazi gusoma ubugari kandi yabwiye ko muka iwabo Jackie tumara iminsi akaba ngo ndashaka kurya ikayabo, ngira ngo yigeze kubibwira ni ukuvuga ngo kubona umuntu uzi ibyo bintu washemba buri wabo yanjyanyeyo ntabwo biba byoroshye, ariko ubudasa bwacu bushobora kuza n'ubwiza mu muryango wacu. Reka mbabwireho gatoya ku mugabo n'umugore ubudasa bwabo noneho bundi mu buryo buri biological cyangwa nabyita gutyo kugira ngo twumve tubashe kumenyana neza. Ni ukuvuga ngo abagabo ukuntu duteye twebwe, ni ukuvuga ngo muri brain yacu dukoresha akenshi dukunda gukoresha side imwe y'ubwonko, ariko abadamu bakoresha side igice kimwe cy'ubwonko, ariko abadamu ukuntu baremye bakoresha ibice byose. Umudamu araza agafata akamashini akandika ateruye umwana ari kumonsa, siko bimeze. Hano ruhande hari n'umuntu ari gukomeza acishamo umwuko, ariko njyewe ninjya guteka ubwo bwari cyangwa cyane ndashira kunze nicara. Ni ubudasa bwacu Imana yaturemanye. Ni ukuvuga ngo umugabo kugira ngo nzajye guhita njya gutekereza ngo ndajya gucishamo n'umwuko hano ngaruke mfate n'imashini, I need to switch, guhagarika hano ngahita nsimbukira hano. Niko Imana yaturemye. Nubona umugabo kuba adakoze ibyo bintu byinshi icyarimwe, wowe umumama ukabona bishoboye, si uko hari ikindi kihambaye. Niko Imana yakuremye yo kubishimira Imana. Haleluya. Ariko irangiye natwe duha physical gukoresha imbaraga. Haleluya. Ariko nahoze mbabwira ngo abamama yabaye no kumvira mu nda ibyara, twe ntabyo dufite. So ubwo budasa bugomba kugenda bugahuza, tugahuza mu rugo. Ubwo budasa bukabyara ikintu cyiza gitibuka mu rugo, tukabasha gusiga umurage. Amasaha yatujyanye, munyemerere ndavuga ku kantu kitwa umurage ho gatoya, kuko ngiye nkunda abana cyane. Turasoma muri Timoteyo wa 2 rimwe igice cyaho cya umurongo wa 5 bavuga ngo, kuko twatinze reka amasome nihuta, ngo nuko nibutse kwizera kutaryarya kukurimo kwabanje kuba muri nyogokuru Loisi no muri nyoko unike, kandi nzi neza yuko kukurimo nawe. Ni ukuvuga ngo mama ashobora gusiga umurage. Hano Loisi yasize umurage, hano ni Pawulo wandikiraga Timoteyo. Ni ukuvuga ngo Loisi yasize umurage kwa Timoteyo ku buryo ari umwizerwa. Haleluya. Abamama mushobora gusiga umurage, birashoboka. Akenshi twumva ngo umurage gusiga abapapa. Haleluya. Ndongera none gukangura abapapa kuri iki kintu kimwe. Hariho umugabo wo muri Bibiliya witwa Hezekiya, bamubwiye ko agiye gupfa, arasenga asaba Imana imwongerera iminsi, ariko nyuma aza gucumura ku Uwiteka. Baza kumuzanira inkuru, ni muri Yesaya 39 igice cyose muraza gushobora kuza kugisoma. Baza kumuzanira inkuru bamubwira ko ibyo yakoze yereka intumwa zavuye i Babuloni
yacumuye ku Uwiteka ahabwa n'igihano cy'uko abahungu be bazajya kuba inkone z'ibwami Babuloni. Haleluya. Arangije reka mbivuge meze gutya, ntekereza ko ariko yabivuze ameze agira gutya ngo nta kibazo kuko mu gihe cyanjye bizaba ari amahoro. Ni ukuvuga ngo nta kibazo abo bana bazabajyana imbohe. Ibyo dukora byafekta abana bacu, byafekta urubyaro rwacu. Ibyo dukora bituma tutazabasha gusiga umurage. Kwerekana intwaro ze ni kwa kundi tugenda hanze tukerekana ubwambure bwacu, tukerekana ubwenge bwacu mu batabikwiriye. Haleluya. Maze umwe Satani akinjira, maze akamunga. Mwari mwabona icyuma cyariwe n'umusumeno, cyariwe n'ingese, akamunga umuryango uyu munsi ukaba ufite umuryango. Uyu munsi ngenda cyane tukaba tuvuga ko dufite umuryango wose, tuvuga ngo turashima Imana ko umuryango ari muzima, ariko hari akantu karimo karamunga mu bana. Haleluya. Dusaba Uwiteka duha ubwenge kandi arabutanga. Imana ikomeze tugirire neza. Murakoze. Haleluya. Haleluya. Hari indangagaciro, hari indangagaciro imwe mwavuze kubaha, kutubwira ko tugomba kubaha twese. Umugore akubaha umugabo, umugabo akubaha umugore, kandi ndabibuka kuba dushinga gusezeranya, bajya batubwira ngo umudamu, umugore yubaha umugabo, umugabo nawe ko ntabwo Bibiliya isaba ko abagabo bubaha abagore, ahubwo Bibiliya itubwira gukunda abagore. None mwebwe mwatubwiye ngo tubahe abagore, muraza kubidusobanurira tubyumve. Ikigira kabiri, ikibazo kigira kabiri, ubu code de divorce mu Rwanda irimo irazamuka cyane, kandi harimo n'abantu, harimo n'abagize bari bamenye Imana. Ubu harimo ndeba kuri interineti mu kanya, mu 2016 twari dufite code de divorce y'abantu 26 gusa. 2017 birazamuka biba 69. 2018 bageze ku 1311. Nagira ngo mbabaze nk'abantu bamenyereye iyo marisaci, numva mubikoramo cyane, mubona cyane biterwa n'iki? Kandi muri ayo mato de divorce n'abakristo barimo, mubona cyane biterwa n'iki? Murakoze. Wenda duhereye ku duhereye ku cyo kubaha no gukunda, ni ikibazo ngira ngo cy'imyigishirize cyangwa se cy'imyumvire, ariko mu by'ukuri ni ijambo rimwe. Ntawe ukunda uwo atubashye, ntawe ubaha uwo atakunze. Ni amagambo yanditswe gutyo, ariko ntushobora gukunda ikintu utubashye. Ntibishoboka. Nubwo dukoresheje ijambo mwubahane, nubwo na Bibiliya ngira ngo Pawulo yageze abwira ati abagabo mugandukire, bambe bagore mugandukire abagabo bayo, ko arageze abandi mugandukirane, mukorerane, mwese mukundane. Ntabwo ari role y'umuntu umwe, ni tureba twese. Ariko icyatumye ngira ngo muri iyo context bibwirwa abagabo gukunda, ni uko muri ya miterere yabo twavugaga, ntabwo ari abantu
b'amarangamutima bari aho ngaho bahora bakubwira ko bagukunda cyangwa bageze gute, bashyiraho uwo mwete. Agukunda rimwe akamera nka ya ntare yagiye gushaka iki, umuhigo, yamara kuwushyikira karyama, sinzira, kanatuza. Ntekereza yuko mu byatumanye Pawulo abwira abagabo ati ikibazo mufite ntabwo muhuza ubwenge bwanyu n'amarangamutima yanyu n'ibyiyumviro byanyu ngo mube mwabigaragariza abagore banyu. Mugerageze mujye mufata iyo connection yo kubaka inzu no kubaka no kugura ubutaka, mubihuzemo n'akandi kantu mubagaragarize ko mubakunda. Ni nk'impanuro ngiye niko mbifata. Ariko noneho umugore nawe urumva kugambuka cyangwa se kubaha umugabo nawe yabwirwaga. Niba mwibuka imyandikire y'icyo gihe, abagore ntabwo iyo yabashaga kuba yageze nk'ahangaha nageze mbasha kuvugana namwe, byakoroha kongera kuba umugore wubaha umugabo. Sinzi ko iyo karagita nayo muyizi. Umugore wabaye minisita, umugore wabaye pasiteri, umugore wabaye hari ibintu bituma umugore yumva atacyongeye kuba umugore. Ngira ngo turikanga, tujya twikanga n'amafaranga, twikanga ibintu byinshi, twikanga n'akazi, twikanga na masters, bigatuma tujya mu bicu. Ngira ngo mu bujyanama Pawulo yari arimo gutanga avuga ati cuba ko byamera rwose ujye ugandukira umugabo wawe. So ni ibintu tuzi, ngira ngo byavuzwe ko Kristo ari umutwe w'itorero nk'uko umugabo ari umutwe w'urugo. Ntaho bizajya, ariko nta n'icyo bitwaye. Uyu mugabo wanjye ni umutwe w'urugo rwacu, nanjye nkaba umutima w'urugo rwacu. Ntekereza yuko adafite umutwe aba adahari. Njye ntafite umutwe simpari, nawe adafite umutima ntawe uhari. Cyangwa hari ubundi buryo forumire zikora, sinzi ko urimo kubyumva. Uyu mugabo ni umutwe w'urugo, ariko ntahari, njyewe ntari umutima ntahari, nawe atari umutwe wanjye simpari. Ni ukuvuga ngo ni magirirane, magambo makeya, ni magirirane, nta gitangaza. Umugore azi pozisiyo ye n'umugabo azi pozisiyo ye, kandi ntacyo bitwaye rwose. Ibyo ni ibintu bya responsabilité, ntaho bihuriye no kuvuga ngo kuko ngo bambwiye ngo uyu ni umutwe ubu noneho ndanze ngiye kwigobotora, ahubwo abaryo birinda binadutwara muri divorce dufite uyu munsi. Nabyo birahari, ushaka kwigobotora cyangwa kwigaranzura cyangwa kuvuga ngo igihe nakabereye hariya hasi, none Imana ishimwe nanjye mbonye ijambo cyangwa mbonye uburyo ntugahera kuri icyo usuzugura umutware wanjye. Nabyo biri mu bintu bikomeye bihari. Dufite n'ikibazo ngira ngo wenda James arongeraho, hari ibibazo ngo by'imodoka, imodoka ni imwe, hari ibibazo bya umugore niwe ukora, umugabo ntakora, hari ibibazo bya umugabo arakora n'umugore agakora, so uhembwa miliyoni nanjye ngahembwa indi, urambwira iki? Hari ibibazo byo gutakaza indangagaciro, tubisubiremo, byo kubura Imana, indangagaciro z'Imana niba ari nazo, Imana atari centre y'urugo rwanyu, atari ibayobora, ntabwo bikunda mu gihe gisa nk'iki. Ubwo abantu barimo gukopera imico ivuye muri Amerika, imico ivuye ahandi, akaba ariyo iza tugakora. Ari nacyo twamagana twe nk'abajyanama b'ingo. Nituvuga indangagaciro za Kristo, abantu bakumva indangagaciro z'i Burayi. Ntabwo turimo kuvuga iby'abazungu ko nabo ingo zarabananiye. Turimo turavuga iza Kristo, turimo turavuga iz'Imana dushobora kubakiraho, tukavuga ngo ariko umuco wacu ubundi nk'Abanyarwanda uvuga iki? Umuco mubi w'Abanyarwanda turawuretse, ariko si umwiza wo. Umwiza w'Abanyafurika ntitwawukomeza. Umwiza w'Imana itubwira ibyanditswe ko bihari bituyobora, ntitwabikurikiza kugira ngo twubake. Ariko kuko byatakaye, umuntu wese arava i Burayi akaza agenda nk'uw'i Burayi, uvuye mu mujyi akaza, ibintu byaratakaye. Noneho n'umugabo ntitubizi niba ari umugabo, umugore ntitubizi niba ari umugore, ibintu mbese njye ntekereza ko divorce irimo kuzamuka kubera akajagari. Turajagaraye, mbona tujagaraye. Nta muntu ushobora gutaha atinze ngo abwire undi ati pardon cyangwa se mbabarira. Hari akajagari k'iterambere ridasobanutse, binababaje, biteye n'agahinda, birimo no kutwicira inkope. Mu by'ukuri twagombye kugira igihe cyo guhuza, igihe cyo gutaha, igihe cyo gusangira imodoka, kumenya uko tugenza ibintu, kumenya uko dukemura ibintu, twubakiye ku ndangagaciro za Kristo no ku muco utugenga. Dufite umuco mwiza,
tukavuga tuti kera iwacu umugabo byari bimeze gutya, ibi byari bibi tubikuremo, ariko ibi byari byiza tubigumane. Ibi by'Imana ivuga ibi ni bizima, reka tubigendereho. Ibyo rero twarabitaye, nta kindi twakora uretse gutandukana. Hari n'ubusambanyi bw'indengakamere sensi ntibari. Icyo navuga kubaha, nk'uko Jackie yabivuze, ntabwo wakunda utubashye, kuko mu kubaha, niba mubyibuka navuze kubaha mu miterere yabo, imiterere yabo, imyumvire yabo, ibyiyumviro byabo, kuko wa mukunzi n'ibyo urabyubaha. Buriya no mu muco muzima umuntu uwo ari we wese uba ugomba kumwubaha, ariko turi kuzanira umuco, navuga ngo ni umuco utari umuco w'ikizungu utarimo kubaha. Hari igihe rimwe nari mu bukwe na Jackie, tujya twumva umukwe ahamagaye nyirabukwe mu izina ngo naza amuhe gift. Jyewe narikanze, sibyo? Aho ndashaka kubereka ko hari umuco utari uwacu, cyane cyane abana b'Imana. Yesu yigisha gusenga, yaravuze ngo tujye ngo data wa twese uri mu ijuru. Ni ukuvuga ngo dufite papa uri mu ijuru, kuko turemye mu ishusho ya papa, dufite karagita ya papa. Niba papa ashobora kunyubaha njyewe James, kuki ntashobora kubaha umwana we? Ibyingo abantu bafite uko bavuga kwinshi, ariko njyewe ndashaka kubasaba ngo dukopere umuco w'ijuru. Kristo yubaha se, Isa kubaha umwana, Mwuka Wera kubaha Kristo, Mwuka Wera kubaha se. Haleluya! Data wa twese uri mu ijuru, tumanure presence y'ijuru, tuyizane yicare mu rugo rwacu. Ubundi Mwuka Wera azatubwira ngo igihe kirageze cyo ugomba ubikora utanabigendereye, igihe kirageze cyo ugomba kubaha umufasha wawe. Igihe kirageze, kuko hari aho ugera ukabona urukundo ntiruhagije, ntabwo ruhagije. Kugira ngo urukundo rw'ifasayizinge rugaragare ko runahari, you submit. Mu Cyongereza bavuga gusubmiting. Gusubmiting ni ukuvuga ngo ni ugukorera umuntu nta gahato ubihisemo, sibyo? Ni ukuvuga ngo niba njye nemeye gukorera Jackie nta gahato mbihisemo, bivuze ngo njyewe nagize kubahiriza ibya Jackie, imiterere ya Jackie n'imyumvire ya Jackie nayubahirije, nayubashye. Mu bundi buryo nawe araza kurespondinga, amwumvire muri kwa kunyubaha, nanjye mukundemo. Mbese usanga ni ukuvuga ngo ni vice versa. Haleluya! Bimera gutya bikivanga, ugasanga mu rwaje mu kubaha. Njyewe nabibabwira ndavuga ngo mwubahe n'abana bajyamo, kuko buriya bariya abana dufite nabo ubwabo tutabubashye, tuba turi kubaremamo icyo bita rebellion. Ubwigenge bw'ibyigenge, ubuganda kukagara. Haleluya! Tuzane umuco w'Imana uze mu rugo rwacu, Mwuka Wera azavuge, Yesu azavuge, njya mu mwese nk'uko yabibabajije, ijwi ry'Imana muraryumva, Imana izivuge icyo Imana ishaka aho ngaho, aba aricyo gikorwa. Haleluya! Ikindi rero ku kijyanye na divorce, ngiye divorce navuga ngo ni imirimo ya Satani, ni imirimo ya Satani. Nagiye hanze na madame, haza umuntu aransuhuza ari kumwe n'undi mudamu, bose ari abadamu ngo ni girlfriend. Ugomba mwibeshyeho sasa, kubera ko ngende harijike kuri bariya abantu b'ingeso ngizo abatinganyi, ntabwo njya numva kwaye. Biblia cyane ndabona reba abadamu babiri bose umwe namwe ngo ni girlfriend, nyuma nza gusanga bose bafite n'abari kumwe n'abagabo. Mwibeshyeho, kuko yambwiye ngo ni girlfriend, ngo ni inshuti y'umukobwa, sibyo? Ni ukuvuga ngo iyo yose ni imirimo ya Satani, ni nayo Satani uri gutera ubutinganyi, no gutera divorce. Twebwe abakristo turarangaye, ariko Satani agaheka gatoya ariko abyaza umusaruro. Niyo mpamvu basaba ngo abana bacu tugomba bashyiramo indangagaciro
za gikristo ukamwubaha ubona ko bitanakwiriye kumwubaha, ukamufasha ubona ko bitanakwiriye, mbese ugaca bugufi. To calm down. Niba Imana yaravuye mu ijuru ikaza hano hasi, Yesu Kristo, how much more twebwe turi bande bo kugira ngo tugume hejuru? Tumanuke hasi, tugere hasi, ubundi duhamagara ijuru riratabara.